Imana ukorera itakora biriya ikaba itagukorera biriya iyo mana ukorera iri hehe ntugasubiranye n'abasivile uhita wiherera ahantu hamwe mujya muhurira uyibwira ngo bakumbajije yibwira ngo bakumbajije bakeneye kukubona njyewe ugukorera turaziranye ariko abawubwira ntago bakuzi imana yanjye bakeneye kukubona. Reka dusome ijambo ry'Imana kugira ngo mu ijambo ryayo twumve icyo Imana ivugana natwe inyuze muri iryo jambo nyine. Abo twabanye mu iteraniro rya mbere ababwiye ngo hari igihe umuntu avuga ngo hari ijambo rimfasha reka ndibafashishe, ariko iri jambo Imana yampaye kugira ngo nze kukubwira uyu munsi ni ijambo Imana yambwiye ngo aba ari ryo umpera abantu banjye. Haleluya! Ndashima Imana ko muborya ziye nanjye ndimo, kandi nkuko mukoze Imana mushumba amaze gusenga kuri umuntu uri bwizere icyo Imana ivugiye mu ijambo bimubera uko abyizeye mu izina rya Yesu. Yosuwa, reka dusome igice cya gatanu, dusome umurongo umwe wonyine, murongo w'icyenda, dusome n'undi murongo. Tasoma mirongo itari myinshi noneho. Yosuwa igice cya gatanu turasoma umurongo w'icyenda. Uwiteka abwira Yosuwa ati: "None mbakuyeho igisuzuguriro Abanyegiputa babasuzuguraga." Reka dusubiremo aha hantu. Uwiteka abwira Yosuwa ati: "None mbakuyeho igisuzuguriro Abanyegiputa babasuzuguraga." Imana ishimwe. Ubutumwa bwiza bwanditswe na Yohana, turasoma igice cya cumi na kabiri murongo wa makumyabiri na gatandatu. "Umuntu nankorera ankurikire, kuko aho ndi n'umugaragu wanjye ariho azaba. Umuntu nankorera data azamuha icyubahiro." Imana ishimwe. Mana yambwiye ngo mbabwire ngo Imana uyu munsi nonaha ije gukuraho igisuzuguriro ku bakozi bayo. Nabivuze reka mbisubiremo. Birashoboka ko naba naje kubwo umuntu umwe cyangwa babiri cyangwa benshi ntago mbizi, ariko Imana yambwiye ndimo nsenga kuko maze iminsi mbizi ko nzaza ha senga Imana nyibaza icyo nzabwira abantu bayo. Imana irambwira ngo uvugane n'abakozi banjye ko nanjye nahazi igisuzuguriro abadayimoni babasuzugura. Imana ije gukuraho igisuzuguriro ku bakozi bayo. Umve neza, haleluya! Ntabwo ari ku bantu bose. Nukuri. Ntabwo nababeshye. Nase umva beshye ngo ni ku bantu. Imana yambwiye ku bakozi bayo. Nsobanura abakozi bayo. Ntabwo ari twebwe twicaye aho imbere. Ntabwo ari twe gusa. Abo ni abakozi b'Imana. Hari abaririmbyi baririmbira Imana, abo ni abakozi b'Imana. Hari abatunganyije itapi, abo ni abakozi b'Imana. Bakoze isuku mu nzu y'Imana. Hari n'abandi bari ahantu twe tutazi, tutanamenya, ariko bakoreye Imana, Imana irabibona. Abo ni abakozi b'Imana. Kuko ntaza gusubira inyuma cyane ngo mbisobanureho byinshi. Ndajya mbabwira ijambo nagize iyerekwa nacyo ntago nareka kukivuga, kuko mwuka Imana yanyeretse hari umwuka
Satana sutse mu bantu kugira ngo abacogoze abananize bareke gukorera Imana. Yewe hari nabo uwo mwuka yamaje kwinjirira ubu bahagaritse gukorera Imana bafite gahunda yo kureka gukorera Imana. Nababwira ngo abo barihemukira kuko Imana muri iki gihe yamaramaje igiye guhesha agaciro abakozi ba. Imana imaze kumbwira ijambo nanezerewe ndafashwaho narindimo nsenga. Nibuka ko mu bakozi bayo ndimo. Ntega amatwi ngo numve iki Imana iri kuvuga ku bakozi ba. Maze kumva makuru Imana ifite. Haleluya. Maze kuyishurirwa iby'Imana iteganyirije abakozi ba. Nabwiye Imana ngo nkomeza. Nubwo ibinaniza abagenzi ari byinshi. Ariko nkomeza nkomeze nkukore. Ndabikwifurije mu izina rya Yesu. Ndabikwifurije mu izina rya Yesu. Mana yavuze ngo none mbakuyeho igisuzuguriro abanyagiputa babasusuguraga. Kuba Imana yavugira ijambo ntabwo bihise bivuga igisuzuguro kikuvuyeho. Hehe. Haleluya. Kuba Imana yavuga ngo ikuyeho igisuzuguriro iryo jambo ryo nyine ntago ryahita rikuraho igisuzuguriro. Hari ikintu Imana ikora. Haleluya, haleluya. Ikikoze kigaherekeza icyo yavuze. Igisuzuguro kikibwiriza kikava ku mukozi wa. Haleluya. Haleluya. Kuba Imana yarabwiye Yosuwa ngo uyu munsi ndatangira kugukuza. Mu maso y'Abisiraheli bose kugira ngo bamenye kuko nabanaga na Mose ariko nzabana nawe. Iryo jambo Imana ivuze ntabwo riri buhite rimukuza. Iryo jambo Imana ivuze ntabwo Yosuwa ari burijyane mu Bisiraheli ngo ababwire ngo Imana ivuganye nanjye ko igiye kunkuza mu maso yanyu. Bibatere kwemera kuko yabanye nanjye, yabanye na Mose ariko igiye kubana nanjye. None abisire baraza kubyumva kuko hari amateka ya Mose bafite ariko aya Yosuwa ntayo bafite. Sawa. Haleluya. Haleluya. Hari abantu bari kumva Imana ngo tuvuge ngo amen. Abisirayeli ni wababesha. Ntabwo wabashushanya ngo bikunde. Bafitanye amateka na Mose. Bageze imbere y'inyanja itukura. Iburyo n'ibumoso ari imisozi miremire. Imbere Farawo yaje n'ingabo ze. Hari ikintu cyabereye kuri iyi nyanja. Abisiraheli bavuga ngo Uwiteka ima iri kumwe n'umugabo witwa Mose. Haleluya. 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 Bwo Imana yakoreshaga inkoni ya Mose nyanja itukura igacikamo kabiri abantu babonye yuko muri we harimo Imana. Ndashimira Imana ko byose itabikoresheje Mose ngize guhagurutsa Yosuwa nakini musigiye kizatuma Abisiraheli bamwe. Yo, haleluya. Ndimo kukubwira ngo hari ikintu Imana igiye kugukorera. Hari ikintu Imana igiye gukora. Kuko wabwiye abantu ko wavuganye nayo ntago babyemeye kandi nta nubwo babyemera. Ubwira abantu ko ukora ari Imana ntabwo babyemeye nta nubwo babyemera. Ariko Data yarahiye hari ikintu agiye gukora, hari ikintu akoresheje ukuboko kwe. Haleluya. Mafuta. Bantu bagiye kumenya neza ko Uwiteka yabanye n'abatubanjirije ariko agiye gukorana natwe. Haleluya. Twavuze Imana ya Yeriya ariko i Karumeli ntitwari duhari. Twavuze Imana ya Yosuwa ariko twari duhari. Tugiye kuvuga Imana ya Haleluya. Ima haleluya. Bamanure ukumwuka. Haleluya.
Hallelujah, hallelujah. Umva uko Imana ivuze. Yego. Wavuze Imana ya Yosua. Yego. Uvuga ya Mose. Uvuga ya Saduraka na Meshake na Abednego. Ariko ugiye kuvuga yawe. N'abantu bagiye kuvuga yawe. Sawa. Yego. Hallelujah, hallelujah. Abantu bagiye kuvuga Imana yawe. Bavuga ngo turamuzi twari duturanye. Turamuzi apima ibiro bingahe. Turamuzi akora hahandi. Uba musuzuguraga nanjye narindimo. Abantu bagiye. Professor. Bagiye kuvuga Imana yawe. Yanje. Sawa. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Amen. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Bantu bagiye kwa ngo yamana yabanye na Mose. Ibanye na are turabibona. Ibanye na Valentina turabibona. Yabanye na Mutabazi twarabibonye. Bagiye kuvuga Imana y'abagaragu b'Imana banditse. Bavuga ati yapfa bakiriho. Haleluya. Bamenye ko Imana ikora. Mafuta. Mana ya sa. Haleluya, haleluya. Mana ya maramashi. Yabakubarishaga Imana usengirihe. Imana ukorera irihe. Kwita gutabara ngo bigaragare. Bantu bagufashe nk'umusazi. Ako ndashima Imana ko mbwirije noneho nta muntu uri kunsemura. Ako kana. Haleluya. Ugitonde ibintu byamanukaga. Amavuta. Kuko ngiye gusigusemura. Ariko ngiye guhanura uko nategetswe mu izina rya Yesu. Professor. Haleluya. Amen. Bantu bamaze iminsi yose ngo Imana ukorere irihe. Bantu bagufashe nk'umusazi. Korera Imana bakagira ngo nta mibarugira. Bantu bagufata nk'injiji. Bazi yuko ari ukwibonekeza. Bantu bibonekeza imbere y'abantu bagatahiraho. Ariko abibonekeje imbere y'Imana. Abibonekeje imbere y'Imana. Ugakorera ari ugukorera Imana. Nayo yamaramaje. Irarahiye ngo. Igiye kugukuraho. Igisuzuguriro. Abanyegiputa barabimenya. Abanyegiputa bagiye kubimenya. Babonaga tugenda. Bakatwitiranya n'abandi baseseye. Kimironko. Ariko abanyegiputa bagiye kumenya umugabo twakuriki. Yavuze ngo ndagukuraho igisuzuguriro. Abanyegiputa bagusuzuguraga. Ndagukuraho igisuzuguriro. Abanyegiputa bagusuzuguraga. Kandi umushumba yasezeraga ngo abantu bise uyu mwanya Imana ikuyeho igisuzuguriro. Mafuta. Kandi Imana yantumye ngo nkubwire ngo ntabwo ari ubwa mbere ikubwiye iri jambo, ntabwo ari ubwa kabiri, cyagihe uri mu mwobo yarabikubwiye, uri hahandi yarabivuze, uri gusenga wenyine iryo jwi wararyumvise, ariko irambwiye ngo sibivuze gusa, igiye gukora ikintu, igiye gukora ikintu. Eh, haleluya. Yesu abwira abatambyi ngo mwe mubanze mushinga ibirenge muri Yorodani. Hanyuma Imana, haleluya. Imana ibiraho hafi ubundi, Imana ibiraho hafi. Iyo amaze gutanga makuru ibiraho hafi. Ariko mwanyikirije, haleluya. Haleluya. Yesu abwira abantu ngo nimubona abatambyi bakandagiye muri Yorodani. Kandi mbibutse ko Yorodani yari yarenze inkombe. Ntabwo Imana yakora ikosa ryo kwambutsa Abisirayeli Yorodani itararenga inkombe.
irareka Yorodani banze irenga inkombe hari ibindi bihe yari bubambutse ariko ibona Yorodani ntirarenga inkombe ibona hari abazavuga ngo nubunda amazi yari make ibona hari abantu bazavuga hari abantu batazemera ngo nubundi byari bushoboke nubundi ariko Imana yararetse kuko Imana ivuganye nawe yarenze inkombe talani hallelujah ubwo ndatavuze hanura ntabwo ari uko yirengagije isengesho ryawe ntabwo ari uko yakwimye amatwi ntabwo ari uko yasuzuguye gusenga kwawe yarindiriye ko Yorodani irenga inkombe abantu bakavuga ngo ntibyashoboka abantu bakavuga ko agiye guseba ugiye kumwara ugiye gukorwa n'isoni ariko ibonye yarenze inkombe haleluya igiye gukora ikintu ubyakire wenyine natere haleluya niba hari ababyayi dukomera imana mashya ababyayi baha imana impundu haleluya hanura mafuta byarenze inkombe umbabarire mvugane nabo byarenze inkombe jyewe byarenze inkombe numva ubuhanuzi bwabo buje professor Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Reba Yorodani bwa nyuma. Yitegereza uburyo byarenze inkombe. Ongera utere amaso kuri Yorodani yawe. Yaguhagaze imbere ngo utajye mu masezerano. Dore yuzuye yarenze inkombe. Abantu babivuze ko yakuzuranye kandi yamaze kukurengana inkombe. Ndabona abantu iburyo n'ibumoso bwa Yorodani bashinzwe kugushungera. Biteguye gukoma karuru babonye uguye muri Yorodani ariko umvuka Imana ivuze aho yarenze inkombe hari ibiganza bigiye gucamo kabira amaso ikiganza cy'Imana cyamanutse gutanga amabwiriza ku maso ibirenge by'abatambyi bigiye gutandukanya amaso haleluya ari ubuzima umuntu abamo gusobanura ko ukorera Imana bikaba byakugora reka mbabwire ndashima Imana ko nayo yamaramaje ari ubuzima umuntu abamo gusobanura ko Imana ukorera ari yatandukanyije inyanja bikakugora neza gusobanura ko iyo ukorera ishobora byose bikaba byakugora kuko abantu ubwira barareba kandi barumva niyo mpamvu kenshi bavuga ngo iyo mana ishobora byose yananiwe gushobora ibyawe yabanje kaguheraho hanyuma tukabireba tukamenya ko ishobora byose umva nkubwire ntukajye usubiranya nabo kamvugira ijambo mu ryumve ariko ndafashijwe twahwereye ntukajye utinda usubiranya n'abasivili barakubaza ngo Imana ukorera iri hehe itabasha kugutabara Imana ukorera itakora biriya ikaba itagukorera biriya iyo Mana ukorera iri hehe ntugasubiranye n'abasivile uhita wiherera ahantu hamwe mujya muhurira uyibwira ngo bakumbajije yibwira ngo bakumbajije bakeneye kukubona njyewe ugukorera turaziranye ariko abawubwira ntabwo bakuzi Imana yanjye bakeneye kukubona Nebukadinezari yigeze abaza Saduraka na Meshake na Abedenego aravuga ngo Imana ni iyihe ma uri kucyumva ni iyihe ma
ibasha kubakiza amaboko yanjye ko munzi ko ntanjye ntoroshye yarangiza ikabakiza naririya tanura ry'umuriro ryanyagejwe karindwi ahungu bari bazima barangu ubundi twe dushingiye uko tuyize nani mpamvu yagatumye tugusubiza iryo jambo kuko niba ari ibyo uvuze imana yacu dukore muri yo harimo imbaraga twarayibonye sibwo twaba tuyibonye ibasha kudukiza amaboko yawe nyagasani kandi ikadukiza n'itanura ariko nubwo yabyihorera ikabona kujya mu itanura ryo byatuma izina ryawe rihabwa icyubahiro twe turemera tujyeyo ariko ntabwo turi bukorera imana zawe ndafashijwe Jambo sadura kaname shake na wedere go bavuze mwijuru bararyumva nagize yerekwa mana ahantu mbona Gabriel araje ati nyohereza ngende mbasobanure neza buri wenda kuvuga neza Yesu ati Gabriel rwose wihangane ntago uyu munsi ndi bugutume Mikaeli avuga ati bishoboke katohereze Gabriel buriya birasaba ibintu byo kurwana byuruga none nanyohereza mfate Nebukadineza nari nabari abasore bihaye ibintu byo guterura mbajegeze baramenya yuko mwijuru hari imana Yesu aravuga ati Mikaeli ndabizi yo nkutumye ndabizi mu minsi yashize naragutumye ibisubizo bya Daniel byafashwe warabimwambuye urabimuhereza ariko uyu munsi ihangane nubwo ngutuma ukantumikira ariko ahaho ntabwo ndibuze kubatu bibaye ngombwa kumanuka kakanya bibaye ngombwa haleluya haleluya hari igihe biba ngombwa yiyizira hari igihe biba ngombwa ikiyizira agasuzuguro kabaye keshi abantu bakeneye kuyibona hari igihe biba ngombwa ndikumva imana ibwiye ngo bibaye ngombwa hara haleluya hara abo Yesu yiyisi mwakiri uyu mushyitsi niyizire abatari mu mwuka bamumenye buse mwamu ni mwakiri uyu mushyitsi uje nona Chero yo mushitsi bibaye ngombwa kwamanuka nana ha sawa mwakiri uyu mushitsi bibaye ngombwa kwasiga igitaramo gishushye bibaye ngombwa kababwiye abamarayika ngo haraho nyuze harahantu nyuze haraho manukiye haraho manukiye rusakurwa mu kibaya cyadura rwangeze mu matwi haraho manuki aramanuka ntiyajya kwa agwanyuze mu kibaya cyadura ngaje kuvugana abantu y'ukadinesari reka yiyumvisemo guhitanyura mu muriro Abanyamasengesho bari hano muvuge ngo amena mwenyine. Abanyamasengesho muvuge ngo amena. Nusenga. Mvu butumwa bwawe. Nusenga. Yubwire Imana ikibazo cyawe. Ureke kuyivangira mu kazi. Subira mirisha. Nusenga. Bwira Imana ikibazo cyawe bwira Imana hagasuzuguro kakugeze bwira Imana umusongo kukumereye ariko wibwi oya ibyo kuyibwira ngo emeza tante emeza oncle ngo wanyura hariya ngo mana mwemeze byo byihorere wiyivangira mu kazi ikibazo yacumvise aha niri bunyure niyiha yiyumvamo kugera mu kibazo
ndababwire Imana ibaho ubwenge bwo gusenga nange ndimo Imana iduhu ubwenge dusenge nkuko Imana ibishaka Wibwira Imana ngo nikureho ikibazo wiyibwira kuzimya umuriro yahuha umuriro ukazima ariko hari impamvu ishaka kujya mu muriro hari utuntu yateguye gukora igeze mu muriro kugira ngo n'abantu batari bazi imbaraga zayo baraza kubibona igeze mu muriro wanyegejwe karindwi Yesu arabanza abwira umuriro ngo abahungu banjye muraza kubabona babajugunya iminyururu ibaboshye mutwika iminyururu ibaboshye ibave ku maboko mumaze gutwika iminyururu babwiye iminyururu iyo mvuga gutya rero abanyedini bagira ngo ni ibintu bijibikabye uwavuganye n'umuyaga mu nyanja gatusa ntabwo yananirwa kuvugana n'umuriro yarawureme duhereza Imana icyubahiro iminyururu nimara kubavaho ninje wabaremye ndabahindura uko nshaka ndabasigira isura n'ishusho by'umuriro ariko imbaraga z'umuriro ndabanzibambuye muramuguranye gato n'umuyaga aba bahungu bakihagera mwebwe mubahungize bamaze iminsi mu rusaku rwa serera yari nyinshi muhungize aba bahungu ndashaka kugirana nabo ikiganiro tugendana namwe haleluya haleluya reka mabwire ariko mwampere Yesu icyubahiro basi babarira ntiwongere gusakuza muri iryo tanura ntusakuze mbabarira wisakuza wivuze induru Imana makuru uri kunyumva neza rata Imana makuru abari kurebera inyuma y'itanura bategereje kubona washiririye ariko imbere mu itanura ryatunganyijwe neza ubukana butwika data yabukuyemo yemeye kujyamo ngo aca agasuzuguro aragira ngo agusubirize abakubajije ngo Imana ukorere irihe batambagiramo baganira Yesu ati Gabriel Yesu ati Sadraka Meshaka Abidenego byabajemo gute ko nabonye abandi bose bubaraye ibihugu ijana na bubaraye ikibaya cya dura bose ko bubarariye rimwe Sadraka byabajemo gute ngo barimo baratembera baganira abahungu baramubwira ngo ntago twaguhemukira twarakubonye bitatuma tuguhemukira twabonye imbaraga zawe tubona gukora kwawe ntago twaguhemukira Nebukadinezari ngo yitegereze mu itanura aravuga ngo harya twatayemo abantu bangana bamubwira ngo ni batatu kandi twe twababashye aravuga ati ndabonamo abantu bane babohowe ariko ishusho y'uwa kane ishusho y'uwa kane irasa n'iy'umwana w'ima haleluya haleluya mbibutse ko impamvu yabonye ishusho y'uwa kane nuko bari mu itanura batawe amari batatu dore itanura uriguyemo wowe bagiye kubona ishusho y'uwa kabiri muracyumvise neza bagiye kubona ishusho y'uwa kabiri haleluya ishusho y'uwa kabiri bagiye kuyibona muri kunyumva neza ishusho y'uwa kabiri bagiye kubibona basobanukirwa Imana ukorera iyariyo bitarawo bazabyitiranya n'izindi mana kuko zirahari ariko Nebukadinezari yavuze ijambo aravuga ngo menye neza ko ari nta yindi mana ibasha gukiza bene aka kageni
kuko ariyo yashoboye gukiza abagaragu bayo bayiringiye kuko bigurukije itegeko ry'umwami ngo batagira indi mana bakora cyangwa bapfukamira atari imana ya aravuga ngo uzavuga imana ya Saduraka na Meshaki na Abedenego akayivuga nabi azatemagurwe urugo rwe ruhinduka icyaha mana dukorera ishobora byose mwaretse tugakorera imana mwaretse urucanege ruriho tugakorera imana komeza ufashe impfubyi imana irabibona komeza ukora umurimo w'imana baguseka bakwita amazina ariko imana irabibona imana irabibona haleluya haleluya imana irabibona izi ko wari bucuruza akabari bigakunda ntiwajya gucuruza akabari ujya gukorera imana irabizi ko wari kujya no mu bindi imana yakuntumyeho ngo humura igiye gukuraho agasuzuguro igiye kugukuraho igisuzuguriro abanyegiputa amaze iminsi bagusuzugura kandi hari iki giye gukora Yorodani itandukanye Abisiraheli bambutse baravuga ngo nukuri turabibonye Uwiteka wabanye na Mose ari kumwe na Yosuwa Haleluya Haleluya Mukozi w'Imana ntago Imana uzayihamagara ugeze mu kaga ngo ikwihorere nibishoboka Irabizi mufitanye igihango gikomeye Irabizi ubutunzi bwawe icyo bwamaze. Izi imbaraga zawe icyo wazikoresheje. Izo ubwenge bwawe icyo bwayimariye. Ufitanye nayo igihango gikomeye. Ntago wayihamagara ngo ikwihorere. Ntabwo bishoboka. Itarasuzuguye Eliya ku musozi Karumeli. Nukuri nuyihamagara ntabwo izagusuzugura Yego hari ibyagutsinze hari aho wageze ucika intege hari aho wageze abanzi bawe bakuvugiriza induru mbivuge gutyo ariko humura icyo nkundiriye ima ihagarara iteka ku bakozi bayo Haleluya. Nibuka umunsi umwe. Bafata Samusoni bamukuramo amaso murabizi. Hanyuma bategura umunsi mukuru. Ibirori bitari byoroshye. Ngo bafata Dagoni bayishira hariye. Bakobwa barabyina bariyereka imbere ya Dagoni. Hego y'icyo giterane yaravugaga ngo dushimire Imana yacu Dagoni. Idushoboje gufata umwanzi wacu Samusoni. MC ayobora ibirori ngageze hagati aragwa ngo nimugende munzanire Samson abatuganirira ntabwo byaru kugira ngo abaganirire byaru kugira ngo amushinyagurire uyu bagiye gushinyagurira yahagaranye n'Imana mu gihe cye uyu bagiye gushinyagurira hari imbaraga Imana yamuhaye akoreshwa n'Imana abantu bamenye yuko hari Imana iri muri we ngo araza Samson haravuga ati ntakundi Aha ndabigenza bari baramwogoshe ariko biravuga ngo nubwo yari yarogoshwe ngo agasatsi kari katangiye kumera Muntu mwagize yerekwa ndamukunda araba ngo kogoshwa si ikibazo gikomeye nubwo ari ikibazo ariko ntagara ikibazo gikomeye mfa kuba umutwe ukiriho Umutwe ukiriho umusatsi wakongera kumera. Kuba hari ibihe wogoshwe si ikibazo gikomeye. Nubwo ari ikibazo utarogoshwa. Namwifuriza kutogoshwa. Ariko nubwo hari higeze habaho kogoshwa. Mfa kuba umutwe ukiriho. Mahirwe yo kongera kumera k'umusatsi aracyahari. Samusoni ngo araza amaze kuhagera abona Dagoni bayihaye intebe abona Dagoni bayishimye MC aravuga ngo dore
abatari bazi Samusoni inguri yarinjiye abagore yiciye abagabo cyagihe ingano zanyu zatwitswe dore umugabo wabikoze Samusoni nubwo atarebaga ariko yarumvaga yumva bakomeje kuba ngo icyubahiro ni cyawe Dagon Samusoni yibuka ijambo Imana yivugiye rivuga ngo haleluya ngo kubwanjye nzabyikorera nta cyatuma izina ryanjye ritukwa yumva izina ry'Imana riri gutukwa kandi Imana avuga ngo icyubahiro kingenewe ntabwo kizahabwa undi ntabwo kizahabwa ibushati Samusoni yumva arababaye icyubahiro kigenewe Imana cyahawe Dagoni aribaza ngo Mana nakora iki ko mfite ifuhe ariko nkaba narogoshwe ngo yumve imbaraga z'Imana aravuga ngo kubwira ijambo ijambo Imana yavuze iraririndi kariherekeza ndabizi ntabwo iri bwihangane icyubahiro cyose niba gihereza Dagoni abwira uwari umurandase ngo nyemerera mfata inkingi imwe iyindi nyegamire ngo bagira ngo arananiwe arashaka kuruhuka abwira Imana barira ndashaka kugusenga isengesho ryumve aravuga ngo witeka nyibuka Imana igushoboze gukorera Imana ikomeze iguhe imbaraga zo kuyikora baramyi beza Imana yongera ibatize imbaraga muyikorere mu bihe bigwaye uzabwira uwiteka ngo nyibuka Imana igira ikintu yibuka Imana igira amateka yibuka abakozi b'Imana Imana igira icyo yibuka aravuga ngo uwiteka nyibuka aravuga ngo mpimbaraga kakanya gusa horera amaso yanjye yomba abafiriti Imana we ntiguha imbaraga z'akakanya gusa ndahamya kiyasaba imbaraga zitari zako kanya gusa Imana ari kumuha imbaraga zitari zako kanya gusa iyo atavuga ngo mpfane n'abafilisti hari uko Imana yari bumugenze ariko twe dufite uwadupfiriye haleluya iyo amanukiye gukora hapfa abafilisti tugasigara turi basi Bibiliya ivuga ngo abantu yishe yategishije inkingi neza inzibagwaho abo yishe mu rupfu rwe baruta abo yishe ari muzima Imana ntago izareka abakozi bayo mbabarira ukomeze ukorera Imana Imana yavuze ngo nonaha ikuyeho igisuzuguriro ku bakozi bayo tugiye gusenga Imana basa ni barati batobiya ntibazareka guca abantu intege ariko kuraje dukorera Imana bashumba banje mureke dukorera Imana baririmbye beza mureke dukorera Imana abakora mu butunzi bwabo mugakorera Imana mureke dukorera Imana nubwo amagambo ataboroheye ariko iyo mwakoreye yarabyumvise kandi numugabo uhemba neza Ninusu y'ubugari wahaye wa wundi Imana ntago yafashe urupapuro yabyanditse ngirujugwe iracyarubitse haleluya imirimo yabera Ndikumva Imana iri kuvugana n'abantu muri iriterana Imana yibutse wa muntu warinze gukorwa niso n'Imana igukoresheje iravuze ngo irahiriye ntabwo yakwemera ari wowe isoni zikora ndumva Imana yibutse imirimo Imana irambwiye ngo yibutse imirimo Imana yibutse amajoro mwaraye mukorera Imana Imana yibutse izuba n'imvura mukorera Imana Mana irambwiye ngo ihaza agasuzuguro babasuzuguye Mana irambwiye ngo imaze iminsi yumva amagambo babavuga igiye gukora ikintu cyemeza abantu ko ari Imana mukorera munyemerere mbanza nsengera abantu bacitse intege kuko nabo umwuka yabimbwiye
mwaracogoye mucike intege ku murimo wayo hari imirimo wajya gukora uyu munsi warayihagaritse maze iminsi wumva amajwi akubwira ngo utumurimo mana irakubujije umaze iminsi ubona ibiguca intege byinshi byinshi ngo mbese gukorera imana bimaze iki mana igiye kukwereka mu minsi mike icyo gukorera imana bimaze kuko aka kanya imbwiye ko ihanaguye igisuzuguriro k'ubuzima bwawe hari imirimo wakoze wakoraga warahemukiwe waratengushwe uhagarika gukorera umire manira kubwiye ngo byuka haguruka imirimo ni Imana yakureberagamo bikayitera gukora imfubyi zigikeneye kwambara ya nako Tabita yagenda mva manuru ku Imana impaye kuvuga Imana ihagaze kuri Tabita haleluya ubwo urupfu rwari ruje ariko ihagaze kuri Tabita imirimo yasakuje ntabwo ashobora gupfa Oya nako Tabita yahomba. Imana yigeze ibyemera. Ariko imugarutseho kubera imirimo. Umuntu nankorera data zamuha icyubahiro. Ntabwo ari igisuzuguriro. Mana ikuye igisuzuguro ku bantu bayo. Ninde wakubeshe ku Imana iremera ugakorwa n'isoni siko bizaba mu bantu bakoreye Imana haleluya mu bantu bayitegereje ntabwo bazakorwa n'isoni siko bizaba ntabwo bazamwa keretse bazava mu masezerano ari nta mpamvu n'ibisoni zizakora cyuti haguruka ngo usengere Imana ikubabarire ko wacogoye ugacitwa intege kandi Imana yongere kwambika imbaraga ntago mvuga byinshi haguruka wowe wacogoye ugacika intege hari ibyo wakoraga utagikora amajwi ya Satani yaraje arakuvangira mwuka mubi wa demon uragutera nawe urabizi Tugeze mu minsi igoye abadasoma ijambo ry'Imana bo barasigaye nabivuze mbisubira abantu badasoma ijambo ry'Imana bo barasigaye kuko Satani ari kubabwira ngo muratanga icya 10 n'amaturo by'iki kandi ijambo riva ngo nimubingeragereshe murebe ko nabasukira umugisha mukaburaho mu kwiza we wakoze ibyo ugomba gukora ibindi birakureba Wowe ririmbira Imana no haleluya dirimba nkaho ari wowe muririmbye Imana ifite wenyine iby'abandi ntibikureba kiranuka nkaho ari wowe ushinzwe kunezeza Imana wenyine iby'abandi ntibikureba Mana turagushimiye turaguhimbaje kubw'ijambo ryawe turagushimiye ko uyu munsi watekereje kubakozi ba haleluya ukagambira kubakuraho igisuzuguriro abanyegiputa bamaze iminsi badususugura ariko ijambo ryawe hari abantu ritsinze baracogoye bacika intege hari imirimo bakoraga batagikora hari by'umwuka yabasanze arabagaya bahagurukira imbere yawe mbabazi zawe zibagaragareho
mbabazi zawe zibagaragareho kandi ubambike imbaraga zibashoboza kugukorera kandi utwemerere izo mbaraga zishoboza abantu bawe kugukorera bakiranuka hari abitwa ngo baragukorera ariko bagukorera bafankafanka nibya tuzamuye ibiganza bya turasenze kugira ngo suka imbaraga mu bantu bawe bashoboze kugukorera bakiranuka bashumba bashumbe bakiranuka bavuga butumwa tuvuga dukiranuka baririmbye baririmbe bakiranuka batanga icya 10 n'amaturo dukiranuka dufashe impfubyi n'abacakazi dukiranuka imirimo yose dukora tuyikore dukiranuka kuko wavuze ngo ahuri urashaka ko n'umugaragu wawe ari hazaba ngo kandi umuntu nagukorera datuzamuha icyubaro tugukomeye amashi turagushimira izina rya nirihimbazwe amen. Hanyuma mureke twese duhaguruke dushimira Imana idukuyeho igisuzuguriro. Apotre Mutabazi bamumpere mikrofone tugiye gushima Imana. Ntabwo turi buyisabe ngo idukuyeho igisuzuguriro yabivuze tutayibibajije. Munyumve neza ntihagira umuntu usenga bwo ngo nkuraho igiso. Oya, Imana yampagurukije hariya bishenye mu majyepfo, nza hani ndumyira ijambo yamaramaje ko igiye kugukuraho igisuzuguriro utayibibwiye. Tugiye gushima Imana idukuyeho igisuzuguriro, ahubwo wowe ubwawe uhagaze ubwire igisuzuguriro rufite ngo bayi ugihereze ukibwiye ngo bayi. Uyihara uyu munsi kuri iyi tariki ntabwo nzongera guhura na apotra tuyoboye, nanjye ngiye guhereza intashi cyanjye nawe uhereza intashi cyawe musezere igisuzuguriro utangire wambara imbaraga z'Imana n'icyubahiro cy'Imana. Haleluya, haleluya, dushime Imana twese idukuye igisuzuguriro. Haleluya, kadushime Imana kuko idukuye igisuzuguriro kandi nubyizera birakubera kubyizeye. Turagushimye Uwiteka Imana, abantu bari barakutubajije, abantu bari baratubajije ibibazo tudafite ibisubizo, ibyo bibazo bikatwinjiza mu gisuzuguriro. Nababitubazaga babaga babibona neza ko nta gisubizo dufite, ahubwo kugira ngo mu gusubiza ibyo dusebe hari ubwo umuntu akubaza ikintu kugira ngo usebere imbere y'abakikubajije. Hari ubwo umuntu akubaza ikintu abizi neza ko nta gisubizo, ariko turagushimiye yuko umanutse kugira ngo utubere igisubizo. Turagushimiye yuko umanutse kugira ngo bakubone bakorwa n'isoni bamware. Umushumba yazamuye ubuhanuzi aravuga ngo umwanzi wanje nakavugiriza impundu yuko natsinzwe. Yesu Kristo turagushimye, haleluya, turagushimye yuko umwanzi wacu atabonye impamvu yo kuvuza impundu. Turagushimye yuko umwanzi wacu akozwe n'isona kamwara, yari yahagurukije impaka ariko umanukiye kumukoza isoni, umanukiye kwigaragaza mu ruhande rwacu utubere umucyo mu ruhande rwacu, mu ruhande rw'abanzi wabera umwijima. Turagushimye yuko ukuye igisuzuguriro, turagushimye yuko hari abamama uhanaguye amarira, icyabateraga amarira ukagihindura ibitwenge. Ayi we Uwiteka Imana, icyari igisuzuguriro ukagihinduramo icyuba. Haleluya, ndagushimye. Mwisi abamo abantu batubashywe ariko batanasuzuguye biri hagati, ngushimye ko ugiye kutuvana mu gisuzuguriro ukatuvana hasi mu mukungugu ukatwicaranya n'ibikomangoma, ukatwicaranya n'ibikomangoma ukazamura izina ryacu, intebe yacu ikazamurwa nawe. Ushimwe Yesu, ushimwe papa. Twari mu mwuka wo kugushimira kandi tuvuga ngo uri umugabo w'intwari, uri umugabo ushoboye, uri Imana itaginanirwa. Ntago uje utinya intambara ngifarashi ni igitinya intambara. Hari ibintu bibiri bidatinya intambara kandi ni bitatu, ni ifarashi n'umukristo birimo neza n'Imana yamuhamagaye. Ndagushimye yuko userutse mu ntambara kandi ukarwana nk'intwari, ukigaragaza abantu bose ku musozi bakakubona. Icyubahiro ni kibi cyawe. Tuzagaruka kuvuga imirimo yawe, tuzagaruka kuvuga imirimo yawe. Abakunzi b'umusaraba,
abakoreye imana neza mukoma mashini mundu mwakira ubutabazi mwakira imirimo y'imana mwakira gukora kw'imana igiye gukora mu buzima bwanyu wereye umunsi izo mpunda ababyeyi bazivugirije wowe aya mashini nayawe wowe ukuye aho abakozi bawe igisuzuguriro kandi nsengeye umukozi wawe aho yakuye umwongerere ukomeze umuzamure mu mavuta nawe ibibazo yabajijwe umanukire kubiha ibisubizo umanukire mu muriro ubihe ibisubizo umanukire mu muriro babone uwa kabiri rekana wakubone nk'Imana rekana wakubone mu buzima bwe rekana wakubone mu byo akora bya buri munsi urakoze gitare kisungwa n'amahanga tugushimiye yuko ikibazo cyavuzwe cyashiro ukirangije amen kuko wavuze ngo dusime ko igisuzuguro kivuyeho tugushimiye ko ikibazo cyavugwaga muri registre gisobanurwa tugushimiye ko kirangije reka tuzumva makuru ko noneho cyarangiye byavuye muri irakirangije mu mwuka bikajya muri cyararangiye by'ibifatika urakoze Yesu Kristo icyubahiro n'ikibi cyawe waravuze ngo ntihakagire icyo twiganyira ahubwo iyo dusaba byose bimenywe nawe amen tubisabiye tubyingingiye dushima